imana subhanahu wa ta'ala yabwiye adamu na eva irabwira ngo wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin imana yabwira ngo nimuzegere iki giti nimuzakiryeho abantu rero badasobanukiwe baravuga ngo ubwo igiti ngubwo ngubwo nukuba adamu yarakoranye imibonano mpuzabitsina na eva ngicyo ngicyo ngo nicyo giti adamu yari ntago ari byo bavandimwe ba isilamu eva yari umugore wa adamu wemewe byumvikane neza Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abdullahi wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا لما يقول شيء من الله سبحانه وتعالى يقول سبيل مهورو إنه محمد صلى الله عليه وسلم ونبي ونبي مكوريكينا وزا مكوريكينا جزاكم وسيميروكا يسبى الله سبحانه وتعالى كناتك يا دوشيرا مرابو لما يجي وفانك بإسلام بإسلام كزي وامنانيا وكو وغتاتو ويسومو لجاة توحيد وكرو تمزيميسي tubyibukiranyaho twatangiye inkingi ya kane ariyo yo kwemera intumwa z'Imana n'abahanuzi twaganiriye ku ntumwa z'Imana n'abahanuzi icyo bisobanuye tugaragaza uko umuntu aba intumwa y'Imana n'umuhanuzi ko ntawe ubigiramo uruhare tunagaragaza yuko bimwe mu biranga intumwa z'Imana harimo kurangwa no kuvugisha ukuri kuba inyangamugayo ko bari abantu b'imbonera mu bandi ariko bakaba ari abantu basanzwe ariko Imana yahaye agaciro gusa ko kubahishurira ubutumwa bwayo bivuga ko intumwa y'Imana nta bundi mbese imiterere ye nawe ni umuntu niyo mpamvu hari abatangaraga bakavuga ngo iyi ntumwa ni bwoko ki ijya mu isoko ikarya ikanywa no kuvuga intumwa nayo yabaga ari umuntu nk'abandi bose ntasengwa intumwa ntagisengwa nta n'ubundi butagatifu ifite bwo kuba yasengwa cyangwa yakwitabazwa nta n'ubwo byemewe kwitabaza intumwa yaba yari iriho cyangwa yarapfuye kuyitabaza nshaka kumuvuga ngo mbese kumushyira mu cyimbo cya Allah subhanahu wa ta'ala gusa intumwa mu gihe yari iriho nk'umuntu Imana yatoranyije iyo habaga ibibazo mu bantu bari mu isi baramwitabazaga akabasabira Imana ntabwo ari we wabikemuraga ahubwo ni urugero birumvikana ubusabe bwe bwabaga ari ubusabe bufite agaciro kurusha abandi bantu basanzwe niyo mpamvu intumwa yasabiraga abantu ariho ariko intumwa imaze gupfa yaba ari uguhera ku ntumwa zabayeho mbere ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaba ari na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ubwe yamaze gupfa nta kintu na kimwe nta n'ubwo yagusabira idua kuko yarapfuye icyo dutegetswe twebwe ni ukumusabira amahoro n'imigisha yavuzwe ndetse n'igihe icyo ari cyo cyose kimwe no kuzindi ntumwa z'Imana iyo tuzivuze tugashyiraho alayhi salam ubwo rero bisobanuye yuko intumwa y'Imana cyangwa umuhanuzi byumvikane neza hari nk'abantu batari abayisilamu bumva tuvuga Muhammad bakagira ngo wenda Muhammad turamusenga Muhammad ntabwo tumusenga nta nubwo tunamunyuzaho n'amasengesho kuko yarapfuye byararangiye twebwe dusaba Imana buri muntu wese yisabira Imana ku giti cye nta nubwo wavuga ngo Mana yanjye mbinyujije kuri Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibyo muri tawhidi babyita atawassulu bil amwati ni ukuvuga ngo ni ukunyuza ubusabe bwawe ku bantu bapfuye abo bantu ntabwo wabanyuzaho ubusabe cyokoze umwemera Mana uriho ukeka ko yaba ari umuntu w'inyangamugayo ari umuntu ufite gutinya Imana ushobora kumubwira ngo muvandimwe wenda ukamubwira uti ujye unzirikana mu maduwa yawe ushobora kumubwira muri rusange cyangwa ukamubwira uti wenda mfite ikibazo cy'uburwayi ni urugero unzirikane mu maduwa yawe Allah subhanahu wa ta'ala ame gukira ibyo ngibyo wabisaba umuntu uriho atarapfuye byumvikanye neza ibyo birasanzwe bana usinisaho katika dua zako
ibyo byo ni ibisanzwe mu bibereho y'abantu ariko yarapfuye kabone nubwo wamwizeramo ko yari umuntu wari ufite inyangamugayo cyangwa gutinya imana yaba ari intumwa y'imana cyangwa umuhanuzi cyangwa umusahaba nta muntu numwe wemereye kunyuza ubusabe bwe ku muntu wapfuye wavuye kuri izi ubwo byararangiye uramutse umunyujijeho ubusabe bwawe urugero hakavuga ngo urugero kavuga uti mana tugusabye tubinyujije ku ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam iyo dua irimo shirike intumwa y'imana ntabwo yanyuzaho ubusabe ko yarapfuye ubu ntacyo yabasha kukumarira cyo koze mu buzima bwayo mu gihe yari iriho murabizi ko abantu bavaga mu bicaka bati tugende ku ntumwa y'imana idusabire ntabwo ari ku ntumwa y'imana gusa intumwa z'imana zose n'abahanuzi bose imiryango y'abantu babo abari ko kugiye cyabo bajyaga bayifashisha nkuko mubizi kuri baba ni Israel baje kubwira Musa babwira bati dusabira Imana idukemurira ibibazo dufite murabizi Isa baje kumusaba rero ntago ari ku ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ariko ibyo ngibyo byabaga nkuko twabivuze mu gihe iyo ntumwa y'Imana cyangwa uwo muhanuzi yabaga akiriho byumvikane neza binashimangirwe ko umuntu wese wasaba dua muri iki gihe ayinyujije ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akabonye nubwo ari ntumwa y'Imana ari ikiremwa cyiza ariko yarapfuye byararangiye ntabwo wamunyuzaho ubusabe kandi ubwo wamunyuzaho dua icyo gihe waba ukoze shirki icyo gihe waba ugiye gusaba Imana ubinyujije mu bapfuye muri Islam rero ibyo ngibyo ntabwo bibaho namu ubwo rero twagaragaje ubutumwa bw'Imana icyo busobanuye hanyuma tunagaragaza ko intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu rwego rw'ubutumwa bw'Imana niyo ntumwa ya nyuma nta yindi ntumwa n'umuhanuzi uzabaho w'Imana kuva intumwa y'Imana ihawe ubutumwa kuzageza ku munsi w'imperuka nta yindi ntumwa y'Imana izaba nta wundi muhanuzi uzaba ndetse mu Isilamu byo byagomba kubyemera nta gushidikanya na rimwe ku ijana afite ukemera yuko ubutumwa bw'Imana bwasorejwe ku ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kandi Imana yabisobanuye ivuga iti ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin iyo ni aya Imana iti Muhammadi liwe musozo w'abahanuzi n'intumwa z'Imana subhanahu wa ta'ala ibyo ni inshamake y'ibyo twabonye ubushize nuko twari twabisezeranye rero uyu munsi hari n'ikindi kibazo twasubije kivuga ngo wakubaza umubare w'intumwa z'Imana n'abahanuzi wamusubiza gute twabonye ko intumwa z'Imana n'abahanuzi ni benshi cyane nta n'umuntu uzi umubare wabo ariko tushyiraho ariko uvuga ngo nta gisubizo kimwe gihari birasaba ibisobanuro ntabwo wavuga ngo ni benshi cyane nanone waba udasubije nanone ntiwavuga ngo ni 25 nanone waba udasubije igisubizo kiri cyo igisubizo kiri cyo kiravuga ngo abahanuzi intumwa b'Imana ni benshi cyane nta muntu uzi umubare wabo ariko muri Qur'an amazina yavuzwemo ni 25 gusa mu masura atandukanye mu maaya atandukanye iyo usomye Qur'an kuva ku ntangiriro kugeza ku musozo havuga amazina y'intumwa 25 ariko Imana ikavuga ngo uko Imana ibigaragaza Imana iravuga iti walaqad arsalna rusulan min qablik minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk Imana iravuga iti ngo twohereje intumwa mbere yawe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam twohereje nuvuga ngo wowe Muhammad ntabwo ari wowe intumwa ya mbere ni wowe wazisozereje ariko ntabwo ari wowe wa mbere hari abandi bakubanjirije ngo muri izo ntumwa rero Imana iti minhum ubwo Imana irabwiye intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ikabwira iti twohereje n'izindi ntumwa mbere yawe hari abandi bakubanjirije ngo muri abo bakubanjirije hari abo twakubwiye amazina yabo n'amateka yabo hari n'abandi tutakubwiye tutakumenyesheje ariko barahari ubwo bita bikubwira ngo rero tugiye kureba ayo mazina rero y'intumwa z'Imana n'abahanuzi ayo mazina 25 rero naye akurikira uwa mbere ni Adamu alayhi salam nawe ni intumwa y'Imana akaba n'umuhanuzi kubera yuko yoherejwe yabanje birumvikana yavuze ubutumwa ahereye ku muryango we murabizi niyo nkomoko ya mbere y'abantu rero nababayeho icyo gihe nabo bari bakeneye kumenya Imana niyo mpamvu hamwe nuko Imana yaremye Adamu ari we muntu wa mbere ubayeho ariko Imana yanamuhishuriye ubutumwa
imwohereza kuri bariya abana be ubahereyeho binumvikane yuko kugira ngo abantu bororoke ku gihe cya Adamu alayhi salam nkuko tubizi Imana yaremye Adamu imaze kumurema mu rubavu rwe ikomoramo Hawa ariwe Eva hanyuma irangije mugira umugore we ahangaha rero hari icyitonderwa abavandimwe ba Islam nagira ngo twumve neza hari abantu kubera kudasobanukirwa bakora icyaha cyo gusebya Adamu alayhi salam kandi byumvikane neza yuko mu Islam gusebya intumwe y'Imana cyangwa kuyiharabika cyangwa se kuyambura agaciro icyo ni cyaha kikuvana mu Islam niyo mpamvu intumwa zose turazubaha tukaziha agaciro intumwa zose turazikunda tukumva tuzifitiye icyubahiro kuri twebwe niyo mpamvu niyo tuvuze ngo umuntu ni intumwa y'Imana twongera ngo alayhi salam Imana imuha amahoro ko turamukunda ntabwo byemewe gutuka intumwa y'Imana iyo ariyo yose guhera ku ya mbere kugeza ku ya nyuma ntabwo byemewe gusebya intumwa y'Imana ntabwo byemewe guharabika intumwa y'Imana no kwitesha agaciro intumwa z'Imana zose bari abantu b'inyangamugayo bari abantu Imana yahisemo irabatoranya ibaho ubutumwa bwayo bakwiye icyubahiro n'agaciro rero mu bantu rero bamwe na bamwe bajya batuka Adamu alayhi salam no kubera kudasobanukirwa hari no kumva nibintu mu buryo butari bwo hari abantu bitiranya kuri ya Imana yabwiye Adamu Imana subhanahu wa ta'ala yabwiye Adamu na Eva irambira ngo wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin Imana yabwira ngo imaze kubarema ibashyira mu ijuru irangije yabwira ngo ariko muramenye ntimuzegere iki giti ntimuzakiryeho murya ibindi biti byose ariko ikingiki hari giti Imana yaberetse kuko Imana yarakibabwiraga mu biti byari biri mu ijuru yabwira ngo ariko iki giti ntimuzakiryeho abantu rero badasobanukiwe baravuga ngo ubwo igiti ngubwo ni ukuba Adamu yarakoranye imibonano mpuzabitsina na Eva ngicyo ngo nicyo giti Adamu yari ntago ari byo bavandimwe ba Islam Eva yari umugore wa Adamu wemewe byumvikane neza ntago Eva yari kuba ari umugore wa Adamu hanyuma nibirangiza Adamu kubonana n'umugore we bibi cyaha kandi ari umugore w'Imana yamuremeye icyo kiri kumvikana neza rero nko kujya twitiranya ibintu igiti ni igiti ni kimana yavuze ni igiti nyagiti cy'ubwoko Imana yababujije kuryaho kandi bombi uko ari babiri Adamu na Eva ntabwo igiti ari ukuvuga ngo Imana yabujije ngo Adamu ngo ntazaryamane ntazajyane imibonano mpuzabitsina na Eva ngo kuko ngo icyo bakoze ngo Eva Adamu yagiranye imibonano mpuzabitsina na Eva ntago ari byo ni amakosa ntawe bihuriye n'idini ya Islam byo ngibyo kereka warabivanye ahandi mu yindi myemerere nabyo bidafite ishingiro kubera yuko Adamu Imana yamuremeye umugore witwa Eva ntabwo rero yari kumuremera umugore ngo nirangiza kubonana nawe byongere bibiki byongere bibicya kandi Imana yaramumuremeye ngo abe umugore we ndetse ikanarema yuko babyara abana nk'uko mubizi bagahini na baabeli nene subwo wabihuza ute urumva rero ibyo rimwe na rimwe arije twadukana ibintu kubera kudasobanukirwa idini yacu ugasanga umuntu afite ibintu yavanya ahandi hantu bitabaho muri Islam kandi ugasanga byemera gutyo niyo mpamvu tuba dukeneye gusobanukirwa neza ubuyisilamu ndabyibuka ubwo turacyavuga byo kugira ubumenyi bukeya no gukomora ibintu biva ahandi ndabyibuka hari abantu bigeze kwandika igitabo agatabo nyine kumwe umuntu apfa kwandika buriya niba hari ikintu kigora no kwandika igitabo kigomba kwandikwa n'umuntu uzi ibyo yandika kuko ijambo rimwe ryonyine iryo wandika ryose rigomba kuba rifite aho warikomoye umenya ngo hari ibyo ritagomba kurengera abantu banditse igitabo n'agatabo bise ngo harageze ba abantu bari bagaragaje rimwe na rimwe n'abantu biyitirira n'ubumenyi batanafite bandika ubumenyi bakisa agatabo kitwa harageze icyo genda byibuka hari mu gihe mu Rwanda hari gahunda yo gushyiraho indangamuntu nshya hari bamwe mu bayisilamu rero ngo ubwo babagize imana nyinshi barandika baravuga ngo indangamuntu ngo kuyifata ngo ni icyaha babuza abantu gufata indangamuntu hanyuma barangije bashyiramo ngo iyi ndangamuntu ngo niwe wa mubare ngo witwa 666 ubwo icyo nshaka kuvugaho uwo mubare ko
abamaze imyaka hari wari wawumva mu idini ya Islam umubare witwa 636 umubare muri Islam bamwe iyo myemerere muri Islam hari abamwe ari mwayumva umubare uba hehe mu idini ya Islam ku buryo lana yaza mu mubare byo muri Islam nta bihari byo ngibi nta bihaba mu idini ya Islam nta mubare ubaho witwa 636 muri Islam nta wowe ariko birabaje bikanatangaza umuntu kwandika igikintu akakitirira Islam yarangiza akacyubaka kuri Islam kitanabaho ubwo birakwereka ubujiji rimwe na rimwe ko n'umuntu atagomba no kuvuga no kubintu adasobanuke gushobora kwangiza idini wowe uziko nguri kuyivugira ngo wayikunze cyane ubwo abantu baranditse rero hari nabandi bavuga ngo Masihi Dajjali ukumva baravuze ngo Masihi Dajjali Masihi Dajjali tuzamugeraho nitugera mu nkingi ya gatanu izakurikira inkingi ya gatanu ikurikira ya kane turiho kwemera intumwa z'Imana n'abahanuzi inkingi ya gatanu ni kwemera umunsi w'imperuka kwemera umunsi w'imperuka harimo n'ibimenyetso bizagaragaza imperuka kwiri hafi harimo na Masihi Dajjali tuzamugeraho ariko ubu ngo umugezeho ngaragaza abantu bitirira ibintu idini bitanabaho bitanazwe ugasanga nk'umuntu ari gusobanura ngo Masihi Dajjali akabifata nkaho ari ikintu cya systeme ikintu runaka gahunda runaka ntaga ariko bimeze Masihi Dajjali ni umuntu uzabaho physically akaboneka ntaga ari systeme ntabwo ari gahunda y'imiyoborere y'iniyi oya Masihi Dajjali azabaho ari umuntu ntabwo ari vango ni gahunda y'iniyi cyangwa ngo ni ibintu ibinibi oya Masihi Dajjali azabaho agaragara azaba ari umuntu uzavuga uzagenda abantu bakamubona Ntabwo Masihi Dajjali vango ni ibintu runaka bimeze bitya cyangwa imiterere y'ibintu ibinibi harabajya bandika ibintu nk'ibyo ngibyo ukabireba ukavuga ariko abantu baretse kuvuga ibyo batazi niba utazi iby'idini byihorere ujye utega amatwi ariko ntukajye kuvugira ku idini ibyo utazi kuko Imana izabikubaza niba wanditse ikintu uri kuvugira idini ubwo uri kuvugira idini uri kuvuga ngo ndemeza ku Imana ibi bintu yabivuze koko cyangwa ndemeza ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ibi bintu yabivuze koko rero bavandimwe ba Islam ntabwo Masihi Dajjali ni urugero ntabwo Masihi Dajjali system systeme turumva icyo bivuga kuvuga ngo nka gahunda y'imiyoborere y'iniyi ngo yingi yiriyo yitwa Masihi Dajjali cyangwa ngo gahunda y'iniyi ijeho ngo Masihi Dajjali harabafata ibintu bagakomatanya bagashyiraho ngaho bakavangavanga tureke kuvuga ibyo tutazi tuvuga ibyo tuzi ntukajye uvuga ku idini ikintu utazi Masihi Dajjali azaba ari umuntu uzabaho mu bihe bya nyuma akagaragara akagenda akagaragara nk'umuntu azaba afite imuranga tuzabigaragaza ariko Masihi Dajjali ntabwo ari system Masihi Dajjali si imiyoborere runaka Masihi Dajjali si imikorere si n'imyifatire si na gahunda runaka Masihi Dajjali azaba ari umuntu ubwo fata Masihi Dajjali ko abantu bamusobanura ufata icyo 636 muri Islam nta kibamo nurangiza ufate ngo Adamu ngo yakoze icyaha abonana na Eva ibyo bintu umuntu aba yabikuye rero bavandimwe ba Islam Eva yari umugore wa Adamu ariko wanamuremwe mu rubavu rwe niho yakomotse Imana irangije Imana irabwiye iti Allah subhanahu wa ta'ala ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha Imana iyo niyo ntangiriro ya suratu Nisa Imana ivuga ngo yemwe bantu nimutinye nyagasani wanyu wabareba inyabakoye abakomoye mu muntu umwe ariwe Adamu wa khalaqa minha zawjaha arangije uwo Adamu amuremamo umugore we amumukomoyemo wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa Imana iti muri abo bombi inde nande Adamu nande na Eva cyangwa Hawa Imana yakomoyemo abagabo n'abagore benshi aribo batwembe ubwo rero uvuze ngo Adamu na Eva bakoze icyaha bisobanuye ngo abantu bose bavutse mu busambanyi n'icyo bisobanuye birumvikana neza turabyumva neza iki buvuze icyo kiba gisobanuye bisobanuye ngo ibiremwa by'Imana byose abantu bose bashingiye kuri batwe babayeho mu nzira zitemewe bose kuko iyo niyo nkomoko ubwo se urumva atarimo ikibazo aho ngaho murumva nta kibazo kirimo ntabwo ariko bimeze n'ababisobanura gutyo imyemerere baba bafite yose ntabwo ari byo n'ukwibeshya igiti Imana yababujije kurya no kwegera ni igiti nyagiti ntabwo ari kuzimiza mu by'imibonano n'ibindi oya ni igiti nyagiti ubwoko bwacyo ntabwo tukizi
cyangwa nuko ari igiti kiribwa Imana yabwiye ngo murye ibindi byose ariko iki ngiki nimuzagire gute nimuzakegere rero ni igiti nyagiti ntabwo ari byo kubonana kuko yari umugore we wemewe yari umugore w'Imana yamuremeye Adam rero niyo ntumwa ya mbere akaba nayo witwa Abul Bashar niwe se w'abantu bose niwe dukomokaho yakomotse mu gitaka nkuko tubizi Imana yafashe igitaka irakibumba irangije ihuhamo aba umuntu ugenda Adam rero ntago Adam yabayeho akura nkuko tubona umwana avuka ari mugufi ya akagenda kura agenda yiyongera Adam ntago ariko bimeze niyo mpamvu hadithi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iravuga ngo inna Allaha khalaqa Adam ala suratihi ngo Allah yaremye Adamu kungano ye nuvuga ngo ishusho Adamu yarafite ukuva Imana ikimuhuhamo roho ntago Adamu yigeze abaho akura agenda akura ahubwo uko yamuremye uburebure bwe ndetse hadithi irazibigaragaza uko yanganaga nuvuga ngo Adamu ntago yigeze abaho akura ahubwo uko Imana yamubumbye uko yamuremye nuko nguko yanganaga kugeza ibihe byose cyo cyumvikanye neza hanyuma icyo ngicyo ni cyambere rero Adamu alayhi salam niyo ntumwa ya mbere hanyuma hagakurikira Nuhu ariwe bita Noah uwo nguwo nawe arazwi murabizi tuzabagarukaho tuzatoranyamo batanu tubavuge wenda bari abita ulul azmi tuzavuga kuri Nuhu tuvuge kuri Ibrahim tuvuge kuri Musa tuvuge no kuri Isa no kuri umwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wenda muri abanga 25 tuzatoranyamo abo ngabo batanu kubera impamvu tuzagaragaza ari bo tuzaba dutoranyije wa kabiri ni Nuhu abandi bamwita Noah byose ni bimwe n'indimi zitandukanye alayhi salam wa gatatu yitwa Idris abandi bamwita Enoki niko mu yandi muzindi ndimi bamwita intumwa ya kane yitwa Saleh alayhi salam hanyuma akaza Ibrahim nawe agakurikiraho hakaza Hudu nawe ni intumwa y'Imana alayhi salam Hudu na Ibrahimuzi amateka ye Ibrahim nawe tuzana mugarukaho hanyuma akaza Lut alayhi salam Lut abandi bamwita Loti akaza Yunus abandi bamwita Jonas cyangwa se Jonas ubona warazwi undi ifi yamize minsi itatu no mu bindi bitabo baramwemera gutyo hanyuma tukajya kuri Ismail alayhi salam hanyuma tukaza kuri Ishaq alayhi salam Ismail na Ishaq nabana ba Ibrahim hanyuma nanone tukamenya yuko intumwa zose zaje nyuma ya Ibrahim zose zimukomokaho mu buryo cyangwa ubundi abaje nyuma ye hanyuma tukajya kuri Ishaqa hakaza na Yakubu hanyuma hakaza Yusuf dusubiye nyuma gatoya reka dufata izi ntumwa Ibrahim tugafata Ismail tugafata Ishaqa tugafata Yakubu tugafata na Yusuf abangaba dusubiye inyuma gatoya Yusuf ariwe Yosef nituzatuvuga Yosef hari nabandi bavanga nanone wa wundi Yosef umushumba ntagari uyu nguyu ubwo nabantu babiri batandukanye Yosef abandi bafite uko bemera birebana na Maria alayhi assalam naho bihuriye n'uyu Yusuf intumwe y'Imana n'umuhanuzi baratandukanye Yosef uyu tuvuga Yusuf ni umuhungu wa Yakobo umuhungu wa Isaka umuhungu wande wa Ibrahim naho bahuriye na wundi bita Yosef uvugwa muri kiswa ya Maryam naam ubwo rero Yusuf ni umuhanuzi akaba afite se w'umuhanuzi witwa nde se wa Yusuf ni nde wa Islam Yakub kabari umuhanuzi Yakub na akaba afite se w'umuhanuzi ari wende Ishaqa cyangwa se Isaka hanyuma Ishaqa na akaba afite se w'umuhanuzi ari wende ari we Ibrahim bivuga ngo Yakobo Yusuf ni umuhanuzi ise ni umuhanuzi sekuru ni umuhanuzi na sekuruza ni umuhanuzi bivuga ngo Ibrahim ni umuhanuzi umuhungu we Isaka ni umuhanuzi umwuzukuru we Yakobo ni umuhanuzi n'umwuzukuruza wende Yusuf nabo bose nabashi nabahanuzi na hanyuma tukaza tuvuye kuri Yusuf hari intumwa y'Imana Ayubu alayhi salam Ayubu nawe no mu bindi bitabo baramuvuga
tukagira intumwa y'Imana bita Shuaibu alayhi salam nawe ni intumwa y'Imana tukagira intumwa y'Imana Musa alayhi salam tukagira intumwa y'Imana Haruna cyangwa sariwe Aaron Aaron nawe yari umuvandimwe wa Musa hanyuma tukagira nanone intumwa y'Imana Elias Elias nawe yari intumwa y'Imana tukagira intumwa y'Imana bita Zulkifli Zulkifli nawe yari intumwa y'Imana alayhi salam tukagira Daud alayhi salam tukagira Zakariya alayhi salam tukagira Sulaiman alayhi salam tukagira Daud alayhi salam Sulaiman na Daud bapfaniki Daud ni umubyeyi wande wa Sulaiman nokuvuga ngo umuntu umwe z'Imana abahanuzi dufite umwe yari afite urumva harabari bafite abana b'abahanuzi urugero Daudi yari umuhanuzi w'Imana na Sulaiman akaba umuhungu we akaba no muhanuzi nawe wa Allah subhanahu wa ta'ala twabonye no kuri Ibrahim hanyuma tukagenda n'abara bavandimwe nka Musa nande na Harun hanyuma tukagenda none na Elias nimubyitiranye dufite uwo bita Eliasa tukagenda uwo bita Elias ni babiri batandukanye bose bari intumwa z'Imana n'abahanuzi uyu nguyu bita Elias bamwita Elia nabandi niko bamwita hanyuma tukagira Yahya tukagira Isa alayhi salam ngo byumvikana Isa kurikirana nande na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abo ngabo nibo ntumwa z'Imana amazina 25 aboneka muri Qur'ani dufite suratu al-an'am ni sura ya 6 murongo wa 83 kugeza kuri 86 haboneka amazina tukagira suratu al-a'raf isura ya 7 aya ya 65 tukagira suratu al-ma'ida aya isura ya 5 aya ya 35 tukagira suratu al-a'raf nanone aya ya 73 tukagira suratu an-nisa no suratu al-imran aya ya 33 hanyuma tukagira na Qur'ani isura ya 21 umurongo wa 85 ni sura ya 48 umurongo wa 29 izi sura tuvuze uzirebyemo aya mazina yose wayasanga muri Qur'an nta zina na rimwe muri aya tuvuze 25 ritavuzwe muri Qur'an mu masura na maaya atandukanye harabagenda bagarukamo ariko ni babandi nyine nta nabo ngabo 25 izi ntumwa zose zivuzwa amazina turazemera n'amazina yazo nkuko Imana yazitubwiye naho izo tutabwiwe tuzemera muri rusange kavuga uti urugero intumwa y'Imana Yakobo uramuvuza kavuga uti alayhi salam cyo ni cyambere tumuvuze tumusabira amahoro y'Imana kandi tukaba tumuha icyubahiro n'agaciro tunamukunda ku mutima wacu hanyuma twarangiza akavuga ati ariko hari n'izindi ntumwa ariko njyewe ntazi ariko zirahari Imana yarazohereje ubwo nazo ubutumwa bwazo ndabwemera kabone nubwo ntazi abaribo nkaba ntanazi igihe bohererejwe ariko nokuvuga ngo uw'Imana yahaye ubutumwa bwose uwariwe wese njyewe ngira gute njyewe ndamwemera nuko nguko umuyisilamu agomba kuba ahagaze ku ntumwa z'Imana n'abahanuzi kitonderwa rero nuko muri Islam nkuko Imana ivuga iti la nufarriqu bayna ahadin min rusuli nta ntumwa nimwe dutandukanya n'iyindi intumwa zose tugira gute turazemera ndetse uramutse uhakanye intumwa imwe gusa intumwa imwe ukayihakana ntuyemere waba uhakanye intumwa zose ntago rero wakwemera intumwa zimwe ngo izindi uzemere ntago bishoboka nta nubwo byemera ntago bikunda intumwa zose ugomba kuzemera ukemera ndetse izi 25 mu mazina yazo ukanongeraho na za zindi imana itatubwiye ariko nazo yahaye ubutumwa ikazihishurira ubwo rero nuko nguko dusoje tuzakomeza naho tureba amateka y'abariya 5 ulul azmi minar rusul ubwo wenda bundi twagombye kuzareba umwe umwe ariko ni birebire cyane abantu 25 tuzafata abo 5 gusa nk'incamakeya nabwo hanyuma tuzarebera hamwe icya mbere tuzafata Nuhu alayhi salam dufate Ibrahim uno wa kabiri dufate Musa gatatu dufate Isa kane hanyuma tunafate intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam turebera hamwe nabwo amateka mu ncamakeya hanyuma ibyo bizatujyana ku nkingi ya 5 ariyo yo kwemera
munsi imperuka nayo tuzafataho umwanya kwako ifitemo ibice birebire duva twasozereza hano kuri wa mwanya twiyemeje subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.